nibyo kuri izo match reka twisubirire kuwa gatandatu tujye mu rugendo rw'irubavu abantu bari babukereye kabisa niyo nka bavuga bati uretse ko bamwe hari n'abamaze kwiyakira bavuga ati twigire no kuryoshya kuko izi kipe turabizi mu ntara ntacyo zitwereka ibyo zitakwereka i Kigali bamwe reka twitembere turebe n'ayo mazi ababa bajyanye tekawe ababa bari butinde kuri tinda ababa bari bohahira uvuga ati ngewe mpahira mu isoko ngezemo hata aho ngeze niho mpahira sinjya kujaja abakunda tubuto twamaze tindamanuka nta mpamvu yo kugenda nikoreye imyembe nta mpamvu yo kugenda nikoreye amatunda ninyasanga mu isoko rya Gisenyi ndayahahiramo nta mpamvu yo kugenda nikoreye reka mvunwa n'iki ko ku Gisenyi hari amafunguro abo nabo babaho muri izo ngendo umenya ari nabo besha hari abo bari babukereye rero yaba bakunzi b'ikipe ya APR aba Rayon Sport nabo turaza kubageraho mutangazaje imbere yo kutujyana mu mukino mu byawuranze reka mbanze mwibutse ko rwose ikipe ya APR hari impinduka yagombaga kuba ikora birumvikana ko hari abakinyi bayo bamwe batari bahari bari bafite ibibazo bitandukanye yaba ibyo bibazo by'imvune ndetse n'amakarita n'ikarita itukura ikipe ya APR rero mu bakinnyi yari yabanje mu kibuga mu izamu yari ifitemo Ishimwe Pierre ni umuzamu w'iyi kipe kabisa utanahinduka hanyuma ku ruhande rw'iburyo akaba Byiringiro Gilbert bita Kagege yari ahari cyane hanyuma ku ruhande rw'ibumoso akaba Claude niyo mugabo ni kapiteni w'iyi kipe mutangazaje nk'uko yanamushyiraga ku rutonde rw'abandi ati nawe urabona ko atari kwitwara neza wanatangiye rwose akorera ikoso witwa Rutsiro hanyuma mutima defense ukaba Mushimimana Yunusu ari kumwe na Clement Nigena bongabo nibo bari bahari mu mutima defense hagati mu kibuga n'ingabo nziza Pacifique ari kumwe na Ruboneka Jean Bosco ndetse na Mamadou Lamine Ba birumvikana ko ahari hamaze iminsi hari Ronald Sekiganda Ruboneka na Memeri David yabaga hari anakora Lamine Ba nawe yateraga indi match ya kabiri kimwe na Pasi wari waje mu mwanya wa Ronald Sekiganda imbere n'abasajya babiri kabisa boda bakuba impande kabisa kimukiwanuka ndetse na Denis Somedi hanyuma William Togimel agashaka ibitego kabisa kuri APR nuko byari bimeze hanyuma Rutsiro nayo ndacamo ni Hutanza na Ebini Nias n'umuzamu Bizimana Kevin yarahari Kabura Jean yarahari Itimana Jean Claude yarahari Mutijima Gilbert yarahari Ndabitezimana Lazari yarahari Wambazimana Lewo Kawunga yarahari cyane Kawunga cyane mushyawe abantu mu kiranga sigakora za gym nyinshi cyane arigo Obus God's Power yarahari cyane Nizeyimana Jean Claude Rutsiro yarahari Mumbele Malikidogo Jonas akaba yarahabaye ndetse na Mumbele Mbusa Jelemi nibo bakinyi Siro cyawuzi Siro yarabumenye nako Siro hari twaksiyo yakoze mutangazaje turimo nk'utwo tubanza nyine ariko si cyane twagiye mu mukino rero mu tangazaje byari byifashe bite umukino ubagaragayemo polemique ariko urumva ni na buri kipe yari yabonye bitego ngira ngo n'umukino Rutsiro nkuko binagaragara mu mashusho yatangiye yataka binanyuze kuri Rutsiro nyine kuri umusore wayo Claude Rutsiro urabona abashize muri kime pasi ubenze nk'usigaye urumva urarebera Claude arwana nawe bimera nk'aho bavuga ngo ni penalty ariko Claude ukabona agapira ashobora kuba yakojejeho akaguru akakora ku mupira gato ariko agahita namusigarana nawe urumva yabanje baro image ni bigaragaza neza urabona y'inyuma y'izamura no shusho nyine yabanje baro bituma nyine iyo penalty ariko abantu bose bati yari penalty ariko bigaragara ko mu mashusho rwose nta Claude yabanje umupira abona kumukoraho na Rutsiro ititangira kuryama match iminota ya mbere mutangazaje yari irimo kuryama cyane kuri amakipa ubukosa bwa hato na hatoya bukosa nta kipe yateraga passe ebyiri mu ntangiriro baragonganaga buri kanya ukabona nyine mediane ya APR irimo passe utagenda utari mu gufasha APR umeze nkaho nyine ahagaze biraho mu kibuga n'umuki nyine waje mu kasere ariko utaje gukasa nyine nirubone gufata igipira gakirukanka nakagitaraversiza ikibuga cyose bakarinda bakimwambura agasigara yiramanda Niramine Ba nyine waje gukina muri mediane ku mupira nagugera ku mwataka witwa Togi
nta mupira ugera kuri Lamine Bango kini nyuma y'umwataka nawe yaje gukina nk'ukina 8 cyangwa umukaseri birakomeza gutyo ariko muri mita ya mbere ubwo ku minota 31 uwitwa Kiwanuka yashize Vitesse imbere aragenda nkaho nawe Medera mukurikira aragenda nkaho ya gashose ari umunyezamu apasa kwa Omedi nawe wagiye neza Omedi nawe usereye ku mupira uragenda unyere imbere y'izamu igitego kijyamo icyo gitego kimaze kujyamo APR wumvaga ko igiye kongera gusatira yongeye umupira yongera gukonjesha noneho Rutsiri tangira guhanahana ariko ukabonera hanahana mu kibuga ntiyasatira ntago ari Pierre uri mu gufata umupira nuwo mupira rero waje hagati y'abo bantu ariko muri iyo minota baro yaragendaga baro yaritangiye kugenda na Rutsiro nyuzamo ababamo mbere ukabona ba Jonas baragerageza gushotera kure aha ubwo birakomeza APR ikagira amasantre maremare akagenda kaminukura yibuka Faustin agasanga nta mukinyi wa APR ushirayo umutwe niho niba ari Korodu yizamuye nta ushirayo niba ari Rubone kuzamuye ntago bari mu mupira yagenda kaminuka yose kwa kundi dusanzwe tubona APR watararimo na Clement afite uko bakorana cyangwa Rubone ko uburyo bakorana umupira y'imitwe ukabona nyine ibyo byanze soka yagera izamura ikarindira iminuka nta mwataka uwataka rwose ubone ngo arawatatse neza tujyane kuri penalty rero ku munota wa 40 yaje kuboneka ite byari scenario ite baro yari iturutse ni penalty abakinyi ba APR waheneye kuri Lamine Ba umeze nkaho ikoze ikosa sibyo oya Denis Omedi amera nkaho amere nk'ukoze ikosa ntibasifura umupira waza usubira mu defenseur ba APR usangayo umukaseri wabo wagiye gufasha witwa nde pasi ashira umupira mu ruhande agira ngo Clement nibwo arimo Clement nawe yagiye mu rundi ruhande umupira ubusanze umukinyi w'ikipe ya Rutsiro umwataka abara amakosa menshi na ya pasi wapasha umupira utari mu muntu wagomba kuba wakererinze umupira wawudegaje urumva abaranja pashe ahita asubira inyuma ajya gukuvura arangije abonye ko apashe nabi Clement wucyo isakora isabwe ati reka nkora ikosa rya jaune na kufura sibyo ahita kurura umuntu amaze kumukurura umupira uyakuri umupira wagenda usanga direction usanga undi mukinyi wa Rutsiro uri muri box ubwo nawe pasi yagiye gukuvura Clement agezeyo so bibona ko nabikoze aramucenga undi amaze kubona ko amucenze umupira usanze Pierre yahise yinaga aragwa yemeka nkaho pasi ameze nk'umukozeho amaboko umusifuzi yahise yereka penalty ako kanya habari ku ruhande yari yamanitse nawe penalty nuko wo hagati ahita yerekana penalty mu gihe cyenda ba Pierre borekana bakavuga ati yari kufura sibyo na carton jaune wenda ya Clement wabibonye ute rero wowe umubigaragara umunyamakuru wari uhatubereye mu bintu bihari poste yari kufura na jaune sibyo ntabwo ari penalty ariko se icyo nkubaza pasi yamukozeho ntawe wigeze akoza ko yariremiragura bibona mu kaboko ke yaradramatije arabyongera urumva ariko si avantage yari amaze gutanga iyi avantage agomba ni yahita imutera icyo gitutu cyo kuvuga ngo nundi nawe yego nta mukozeho cyane ariko biragaragara ko akaboko yagahagurukije niba yaramukoze ku kibero iyo atanga kufura ntawe ari kumuseka sibyo ariko gutanga penalty ishidikanywaho nawe gutya urumva ishobora kuzana guguhana kuko mu kanya mvuye kwitaba APR yamaze gutanga ikirego kindi ntago bya bindi yabiretse yanditse uyu mugabo nuburana utwe igitego cya polemique nk'iki urumva iyo utanga kufura Jean Paul ninde ari kuzana polemique ariko iyo atanga kufura ariko kuba yisha avantage ibanzu yayitegereza ikarangira urumva ugasubiza umupira hahandi ariko nyine ndakubaza uyu mukinnyi wa APR we pasi wahise uhirahira urarega ngo ari kugenda gaya copa noneho ari kubima neza cyane tugende urumva uramubona ko agerageje gukura uyu mu mbere ari ikendeye sibyo urumva pasi arimo arajya araguye pasi arimo arajya
agiye gukavaringa sibyo undi mukinnyi wa Rutsiro nguwo araje ahise akora icenga reka turebe ko atamukoraho sibyo keretse niba ataha aho ngaho rwose ubona ko ari icenga mukubise bana ko aramuhanaguye neza cyane araguye urabona amaboko urabona ubwoko kumukoraho cyangwa umukese yinaga yamukozeho ntabwo karakaboko karimo karerwana no kwiremera uyagakubita Faustin yagakubita kariya kaboko yari kuba uriya mutipe uyu mukinnyi wa peri pasi yari gutabazaji umukinnyi uri muri position yo kwataka areza ibyo ndabyumva Faustin agakontakte gato kabayo kaganisha kuri penalty ni burayi iyi si penalty kuko umusifuzi consideration ye n'ahandi bajya muri VAR twebwe turi kwiva nyine nibyo nkubwiye n'ahandi bajya muri VAR ariko wowe ishyire muri position y'abari abasifuzi uwo mukinnyi ari kwiruka kuriya ukabona umuntu amushyizeho akaboko kandi umaze no gutanga avantage abarutsiruzi ibyo bari kuba bavuga aka kanya pasi yegura avuga uti yariramiraga ntawe yakozeho naho karekare akaboko amukora he yarwanaga n'ubuzima bwo kwiramira turenterpreta bitandukanye ariko genda abona yaramukoze ni interpretation niyo mpamvu nakubwiye ngo abasifuzi hano tuzagenda ejo tukajya muri za angere nyine duhora dushwana hano twese tuvuga ngo izi angere zigenda zite sibyo hano tugashwana scenario yarabagoye ariko byari byoroshye gutanga kufa ariko ntabwo hatanga kufura ngo wice avantage iki reka tuyireke turajya ku yindi ku yindi niho je ntemeranya n'ibyo musifuza ariko urayipenalije wenda sibyo kuri iyi ari 50 niko giye 50 kuri iyi sinanamuhana ariko ku gitego cyanzwe niho turi buze wenda kujya nanjye ho turi kumwe ko nta offside yari irimo twagiye ubwo igice mbere yakibonye mu gice cya kabiri rero APR yagarutse ari babakinyi nigeze asimbuza ageraho aravuga ati wenda bimeze gutya bageze ku minota 65 kuri kona witwa Ruboneka arayipasa yarinda yipashira ni nusuni ibuko yipashe arawuterwa neza awushira muri box ari umukinyero w'ikipe ya Rutsiro wari wasigayemo asigara n'abakinyi benshi ba APR bagaragara kari benshi ubwo gatarike ibyo byabaye uwitwa Gilbert barafinda Ombolenga Fitina bajemo kuko abantu rero tubasobanura ko muri iyo scenario harimo Ombolenga barumva pasi na Kagege batanga umwanya hanyuma rero uti icyateje polemique copa bari cyo dushakira n'abari kuri YouTube namwe muraruca uko mubibona ikipe ya APR ibona ubwo buryo rwose mutangazaji ku minota 75 witwa Togi aterekamo igitego n'umutwe uwo musifuzo ku ruhande yazamuye igitambaro uwo hagati nawe aza kwemeranywa nawe Ngabonziza Jean Paul ati rwose nanjye ndabona ataricyo iki cyo rero mutangazaji urakidusobanura gute tuzane ni Kiwanuka siko bimeze Kiwanuka Ruboneka yawaye Kiwanuka Ruboneka Kiwanuka itaterura umupira iyo urebye apasha agahita guterura nibwo bakinyi ba APR uri mu kirere ngo bakinyi ba APR babona ko baraririye sibyo ariko uva ku kirenge cya Kiwanuka abakinyi ba APR ntago bari bururije kubera ko hari umukinyi wande nguwo hagarikaho sawuteruye nubona ko umukinyi arimo arivanamo warutsiro kandi n'uwapera ugiye gutsinda siwe uri muri offside abari muri offside turabona barebana intege wana hano hino hari Ombolenga hepfo ngira ngo niho Togari hanyuma akaba n'undi uri muri offside wenda yiwe unashatse uwaye musifura ariko we yavuyemo hanyuma Ombolenga nawe na offside arimo arasimbuka uramurenga ariko dusubire kuri arbitre witwa Juste Faustin ya buryo arahagaze zo kubire ko naragaze nawe nabi
ariko yabanje guteraho Kudei arayireba ariko ndarije guterwa baro Kudei arayireba ariko reba nawe ntago reba kumwe arabibona sibyo ntabibona kuriya mukinyi wa Gicumbi wa Rutsiro ahagaze yari ari muri offside ariko agenda avamo ashaka kuba arariye baro irindi kiri mu kirere n'uyu mu defenseur akirimo hanyuma agarutse kuko urabona umunye gitsinze Togi nta nubwo Togi yari ari muri kakavuyo karari keretse yo gitsindwa na Clement na Clement cyangwa nuza Omborenga bavugaga na Omborenga ubirebye neza ntabwo yari arimo yewe Clement niwe wari urimo n'uyu mu defenseur warutsura ariko agenda bakurura ashaka kubashyiramo ariko Togi agitsinze na offside n'umunyezamu yarabyinnye yashatse kuva mu izamu ngo aza kubita umupira binamuniyobera amena nk'ugumye mu izamu aha Karangwa Justin aba aramanitse ati igitego sicyo twese tujya kwirukana ama video twese turavuga ati uyu muntu nakoze amahano kuko na video za nyuma ugiye ufata amahanga atandukanye z'ibinyamakuru bitandukanye hose ugenda ubona ko rwose Togi atarari muri offside yaje yiruka areba baro ariko avuye ajya ari onside ubwo rero Karangwa Justin kuri uwo munota wa 75 ati nta gitego ati wapi rwose ntibibaho abafana bariyamira ubwo Togi niho za APR ijya aha rero mutangazaji ndakubwira nti iki ndavuga ko APR yakozwe mu mufuka ariko kuri penalty ho wamonda sinoga penalty yariyo yariyo rwose gihari rero mwa bantu mwe nyine rega izi mpaka zo ntizizabura kubaho Faustin nibyo je nakubwira n'ubu nkihamya bizanye guhana impaka zizahora yego guhana nibyo ariko hari aho bizateza polemique bitewe nuko ibikoresho hari naho panique izaza ko ibikoresho ntibihagije bari ndi bivuga gutyo kuko nk'ahantu ushaka kuza Faustin bagahita bavuga ati yangire ntigaragara neza nkuko ejo bundi babibabwiye APR kuri kuki hahandi bajye bavuga ngo Denis Omedi urumva akaza anga kuri n'urusho bavuga ati nayo oya aho bazavuga ngo Karangwa yarahegereye yabirebaga ati yatanze bati Karangwa yizitini yarahegereye yabirebaga arabibona nawe Karangwa yabirebaga mukeni yarari nibyo baza gusubiza APR nibyo baza gusubiza APR kuko amakuru maze gucakira nuko ikete maze kuryandika APR yamaze kwandika ikete igiye kurigeza muri federation urero uko bari buze kwifata kuri iri cye ati Karangwa yabirebaga kandi ibyo byo yabirebaga oya yarahegereye yabirebaga n'amaso cyo gisubizo cyiza niba bavuga ko yabirebaga ko atari cyo ntago ari cyo cyiza sijyo zaza kubibona wanibajije niba wabona amakosa nawe abihanirwa ntiyabirebaga ariko se ngewe nanone nkongera nkibaza Faustin wa mugani w'ikibazo babajije chairman nukwibeshya nubushake ibi bintu biri kugenda byirepeta bigaruka cyangwa koko ni igikorwa cyo kwiba cyatangijwe tena nubu ndacyababaza aho ariko no kwibeshya byabaho nubushake nukwibeshya ibintu bigenda bigaruka bigaruka mu basifuzi noneho twari tuzi noneho n'abamuza amahanga niba tuvuze tutishimwe Claude Cyucyuri yari bimubayeho Karangwa Yusitini ni mpuzamahanga aha ariko Cyucyuri se ntibyamubayeho wenda yibeshye kinde nose ko bahiseho kubitaho muhana nyine kuko urumva byabaye kuri APR nkuko nayo hari ibyo bayikoreye bitari muri avantage zayo nyine cyo ndi kukubaza oya ibi byabagaho Leonidas cyabaye nuko babaye severe nuko abantu twabihagurukiye akandi detail kose tukagenda tugaha umwanya ariko byabagaho bikabije gute si ibitego n'ibyabagaho muri sezishize kuri buri juru nuko tubisakuza cyane kuri buri juru oya ibi bintu nibyo kwitonda oya nuko tuvuga tuti hahanwe uyu ahubwo ngo tutabivuga kandi bari kudushinja ko tutabivuga ko bimwe tubivuga tukabigira binini ibindi ntitubivuga gute se nyine ibyo twavugaga bya oya nawe nibyo yivugira bisobanuye ko ari ukuri ko bimeze ariko nyine nkuko wari ubivuze nibigaragara ko niba yarakoze ikosa bakabibona nawe ahanwe nyine yabihanirwa se kuri Kiyovu wabikoze kuko nk'iki gitego ubona ko cyari cyo Karangwa Justin wabimuryoza rwose principe ibyo tuvuga tuti nta kipe ikwiriye gukorwa mu mufuka ibe APR ibe Reyo ibe Kiyovu ibe Rutsiro ibe Muhanga nta kipe yaremewe kwibwa nta n'umuntu waremewe kubabara bitewe nuko abantu bamwibye ubutabera nibwo bukenewe muri abo basifuzi iyo coalition no nyine mbisubiremo nibiriho yaba ari sakirirego
Shema subira mu basifuzi bawe urebe neza kandi bashonje ariko bamenye barashonje oya gusonza se ubundi hari igihe bakigeze basonza none se urumva niba waraje uvuga ko abasifuzi ugiye kubakubita 100 sibyo ukaza uvuga ko ugiye kubahindurira imibereho ukaba nta cyahindutse barakwereka inzara yabo oya bishobora kuba atari ikibazo cy'inzara wewe icyo utabifata byo cy'ubushake wewe icyo utabifata niba bose batangiye kugenda barira mu itangazamakuru ati inzara iratwishe ni inzara se cyangwa ni inzara nayo irimo kandi ubushize baratubwiye uti cyangwa se harimo akazu nako urumva kavuyeho se karacyahari nuko rero ntabwo ari ikibazo cy'inzara ntabwo ari ikibazo cy'inzara ahubwo niyo propaganda wenda iyo propaganda irahari hayi na aperi yeyemeje nayo guhangana nayo none se ukabivuga oya ntabwo ubuyobozi byo bwatangarije jewe numvise afande chairman yaravuze ati by'abantu muvuga ko muhanganye na Ferwafa ngewe ko ndi umusirikare ko nshyirwaho n'igisirikare ndahangana nawo ngo njye kwiyamamariza akabyabindikira bati umurima ndamwirukanisha ngo akazi ke ngakoreye ati ngewe ndahangana nawe hari ubwo niyamamariza kuyobora federasiyo ariko nzayobora federasiyo avuga ati abantu nibakore ibyo bagomba gukora ubwo rero ahangaha tugiye kureba komisiyo ariko niba umuntu atase sibyo akavuga ati hari ndibwa cyane ntibansubiza ejo bwaca nawe ubwo ya interview urayumvisha bwaca nawe ukamwiba umva se ari ikintu ari ibintu bigamijwe nanjye nibaza kuki abasifuzi batagenda bakora attention bavuga bati nyamara iyi kipe iri gutaka cyane ko bayiba dukora attention twitoye byaba twavugaga kuri Gasogi tuvugira umusifuzi wa musifuzi we umenye ko utari bubindikiranye kenesi ngo bikorohere ngo witwaze ngo uri bo mu cyiciro cya kabiri uragenda wiga amategeko uyanonosore ukora imyitozo ya fizike uburi tayari mu kibuga naho ubundi barakotsaho umuriro aba basifuzi rero nabo bakabaye bamenye ko ibyo bintu biriho ariko rero ni umusifuzi ashaka kwibeshya icyo nacyo mu gihe Faustin agenda byemera ibyo mvuga uko cucuri kuri aperi yibeshye ikibazo nuko yisahanwa mukura igataha ibabaye nuko no kuri aperi no kuri reyo ntabwo umusifuzi yakwibeshya rero wavugaga uko kwibeshya rero niko kugomba guhanirwa kuko nuko abandi kwarahana nicyo turi butegereze tukari ntabwo twigeze tubihakana ariko ntituvuge ngo abasifuzi ibi ni ibintu natwe dusubira mu mashusho tukayacengera abantu bakazana amashusho bakakubaza bati kuki wibeshye umwahanwa undi wibeshye ntahanwe icyo nacyo kireba cyaterwa naho uvuga none se we nakubwiye ngo ibisobanuro bahaye aperi nawe niko binyuze reka nkubaze mutangaza ubu hari umuntu wakana ko iki gitego cya William Togi cyari cyo hari aho baciye ntawago wababura ni bake nakubwiye ngo ntago wabura turaje ejo uzabibona muri Ferwafa azakubwira ngo umusifuzi yaharebaga n'amaso yabiri urumva kuko na chairman yagendeye kuri kakantu ndabikubwiye mutangazaje hano uzabibona ko Karangwa Justin azabiryoza ukuntu baciye urubanza kuri insida imwe baravuga ati umusifuzi yarahaye komiseri yatanze raporo ahandi bati mu mashusho yagaragaye tureke imvugo bakoresheje nanjye sinayishimye niyo nanjye nakubwiye rero nizo zituma kuri aperi na Kiyovu polemique amakosa yari yakoze polemique ariko iyo ni polemique itumya kwera ibyo nawe utemera iratezwa nande namwe mu bashinzwe abasifuzi mu bintu mujya mu bitangazo byanyu mutanga mu itangazamakuru sibyo tangazo ntago ari ibitangazo ni noze urona ibifite ibisobanuro na amatangazo afite ubusobanuro mazima niba tukirwana ari nk'ubu ngubu Karangwa bashobora kubijira Karangwa ngende cyamanzi ashobora no kudahana cyangwa kanara ko ari ikosa ariko se Faustin ni nkuko nawe wavuga ati yakwibeshya umucamanza ariko nuza n'ibintu byose umuntu atari kwibeshya nabyo urabihanira twabivuze se erega Faustin icyo wita ikosa ry'umusifuzi cyangwa kwibeshya k'umusifuzi wowe urabivuga nk'umunyamakuru ariko hari umucamanza ubishinzwe nadaca urubanza se urwerekeza ku ikosa uramugira ute kandi bigaragara ibindi se niba bigaragara kandi bavugira wangire kuva batangira ntacyo barirega keretse ibyo batajagereza ko twebwe nakubwiye keretse ibyo batajije niwe mushuti niwe muntu wa mbere ku gatandatu waje hano uravuga ngo uravuga ati David urumva iriya yari jaune sibyo
kuri ruje yarunze aya magasho reka ni kuwa gatandatu nagushakira ikiganiro hano nari nicaye mu rugo kuwa gatandatu ugena ari ndahasi kuwa gatandatu w'igishize Faustin yavuze ati wayitanga cyangwa ntuyitanga kimwe n'ira penalty yo kuri Rurisi ya Kiyovu siko bimeze wayitanga cyangwa ntuyitanga urumva ariko rega Leonida umva impamvu icyo urumva impamvu icyo ngicyo birangira agiye batanamanye singira icyo numva bintwaye nuko buri ruhande biba ari 50-50 ariko nk'iki bigaragara abantu bashobora guhurizaho byibuze ukoze sondage abantu nka 85% bemeza ko iki cyari gitego hari abatari bukemeze dore singaho nibere uza gukurikirana ibiganiro bitandukanye niba turebye ibya Boneri bira bya Muhanga na Nusa ugahita ubibona ibyo nibyo bintu je mvuga n'umusifuzi bagomba kubihanirwa baravuga gute yirengagije ibi nabibona ngewe cyo uri muri position yo kureba offside bigucitse biti ahantu ufite impungenge nibaza nukuba jurune imwe ibamo insida runaka ni ubu koko abasifuzi ntago babona ko nyine iyo Ferwafa niba ari guhana yabitangije kuki byanga bikongera bikirepeta ko nicyo mvuga none si Burayi niba bahana kandi haba zavari ariko mwebwe Iburayi barahanwa abasifuzi kandi hari jurune 3 zikurikiranye kipe ikozwe mu mufuka jurune 2 jurune 3 zikurikiranye habamo amayereri akomeye cyangwa se tuvuge tuti ntibakoze imyitozo sihagije ntibahuguwe se bihagije ntibibukijwe mu buryo buhagije nubwo Faustin nyumbwira ngo kwibandira avuga ko byabagaho pe kwibeshya cyangwa se reka tubyite gutyo ariko ubu ngubu urabona ko harimo exaggeration harimo gukabya birakabije jurune 5 ukabona muri 5 kuri buri jurune muri 3 ubundi ahanga nk'akabaye aza kasobanurira itangazamakuru kandi tumaze ikibazo kiri mu misifurire tugiye kubihandoringa gutya ikibazo kiri mu misifurire kuko ahanga Leonide ikibazo kiri mu misifurire asanzwe akize championnat se ntiyashojwe imisifurire irimo ibibazo ahanga turavuga VAR ntabwo rega ari ibishye mu Rwanda ahanga turavuga VAR ahubwo avuga ngo byashyushye twarabivuze cyane kuko Shema Fabrice yavuze ati twe tuje kwita ku by'abasifuzi birakomera cyane ahanga turavuga VAR ariko nayije n'ubundi byakomeza ariko ni Burayi rega bibaye ni Burayi none se Leonida nta kintu kuri classico bemezaga bakavuga ati ni penalty bamwe bakabyemera abandi ntibabyemere ari VAR tubona ibyo nagitangaza na n'ubu navuga nti ngicyo nkimusaba nagume mu murongo wo koza amakosa bihanirwe nibyo niko biteye nturebe ngo ikipe runaka niba aperi yasifuriwe nabi bigaragarira amaso y'abantu namwe mu bisesengura neza nimugere ku rusyo kuri aperi ikibazo ninde nyine ugena ngo iri koko nikosa iri siryo n'abasifuzi mpuzamahanga bari tayarinze bari muri komisiyo kuko bashobora kuzajya bagwa muri ibyo ngibyo twavugaga abanyamakuru kubera kuvuga cyane bakavuga batekaka ikisikosa kandi wenda ari naryo abasifuzi bakagenda kuri ayo marangamutima cyangwa se bashinzwe izo za komisiyo kubyavuzwe kuri radio rimwe bakajya ikosa rimwe bakajya grava Cucuri ni yaziza abandika kuri social media umva Faustin abanditse ko badana ikosa rimwe bakarya grava Cucura bamwegera asaba imbabazi avuga ati amace senze ukunanda umva Faustin naganire n'umwe mu basifuzi bishutize nawe ugiye kumera nk'ibyo Jean Paul yavuze Cucura aravuga ati sinze ukunanda Jean Paul yavuze ngo nanze guha rouge ngo Clement ngo derby abibwira nde abibwira abantu ngo ringa ngo penalty ngo nanze gufata Clement ngo risk ngo nsimo rouge ngo yateguraga derby ibya derby birakureba si nk'ibyo cyawe bya Cucuri yabibwiye abantu nkuko nawe uvuga Cucuri ndeje Cucuri ndamuvuze nyine suvuza abo inshuti ze ngo avuga ko yicuza ni nkuko n'undi yavuze ngo nimanye ngo yari rouge ikosa rega ry'umwuga ribaho none se bakora ikosa mu kazi none se cyo zine ngo ntabwo nyine nakwiye ngo Ferwafa yahana Cucuri sibyo ibigaragara ko utanze ubusobanuro kuri Cucuri butari bwo bwo kuri Cucuri nibwo butari bwo se kuko yaje ni mpamvu ngo Cucuri Faustin Leonidas ubusobanuro butari bwo bwatanzwe chairman wa Peri ajya gutanga urugendo yavuze ngo yarahegereye Cucuri we yarahegereye ubwo kwa Cucuri bwo nibwo ahubwo kuri uwo waruhegereye niho hajemo ikibazo cyajemo interpretation itariyo aho bagombaga gusobanura aho bashingiye bafata icyemezo ugashyiramo ngo raporo ya komiseri kwa Cucuri tubone raporo ya komiseri ubwo rero reka dutegereze turebe niba butabera turimo kureba nyumva Faustin turebe ikiza gukorwa niba bari bufata imyanzuro tera twabonye bakubita babangura ubwo kuri ya kabiri inama iraterana ngira ngo nejo iyi ngingo tuzayiha umwanya tunaha umwanya urumva twari turi mu marezilita tunaha umwanya wimbitse ubutumwa
bwa chairman w'ikipe ya APR Yego. wenda binadukunde twazamuganiriza natwe akatubwira uko situation gahunda yacu irimo kuganira nawe nko kuwa kane niko twapanze narabinogeje dushobora kuzavugana kuwa kane nibwo azafite umwanya twagiye rero kuri ubwo APR nyine ariko rero ni dasi bidakora ko umutoza wa APR nyine nawe munatabura kugenda nawe mu kiganiro n'abanyamakuru ni dasi ikipe yiwe yomboka rwose komboka ko yabisize kubasifuza oya ikiganiro n'abanyamakuru ikibazo cy'umubandaga ati banyangiye igitego n'iriya penalty ariko aduta nyine kavuga ukuntu ariko umva ashaka nyine kuvuga ko basifuza ariko aranavuga ati n'abakinyi banjye urumva kuko benshi atari 11 nkunze ko ntabwo tuvuze ngo bakwibe ariko nanone imikinire nayo nizamuka abantu bayibone erega APR nyine si yo gukina na Rutsiro ngo ubone iri kwahagira cyangwa ntiri gutera umupira urajya kureba Rutsiro na APR zikina ntube wazitandukanya tugiye ku yindi match ndabona zisije iminota mike twagiye kuri Rayon Sport niyo yari tahiwe ubwo abakunze ba APR kabisa bataha babaye rwose bavuga bati nyuma yo kunganya na Kiyovu dore nibi bitubayeho kandi bari bagiye ari benshi zahora tunganya bari bagerageje kujyayo bari bahari hanyuma Rayon Sport nanone Faust Nyakantu tuba tugomba wambwa tubereho no kwigisha ubundi kunganya n'Urutsiro ngewe si cyo kibazo umupira gari byose wanganya n'umupira gari byose ni umupira kuko nayibe yaje gushaka yanagukubita nibyo navuga kwa gatandatu Southampton itsinda Manchester United Man City tukavuga tuti nta nyine yayitsinze naha ngaha Rutsiro ishobora kuba yakiriye APR kayitsinda ahubwo noneho iyo mikinire gatatu kina nabi kanukina nabi aho niho hari ikibazo ngere cyo niho mbona ikibazo sukunganya na Rutsiro ikibazo n'uburyo mwanganyije wakinagamo we ubaka ikipe yawe uvuga ati nakinye n'iki byose ariko nanganyije wenda utazagira gutya ariko none guhuguzana n'amanota bituma nawe morale yawe ugenda icika ariko iyo baguhuguje uko bampuguje akazi se nacitse nigeze no byicuza se wampuguje gushaka kandi se oya Faustin iyo baguhuguje ntibibura ko ubuzima burakomeza nyine ugakomeza ugakotana ugahatana twagiye muri Rayon